wa gatatu no kwa ku munsi w'ejo tariki 26 kamena na 19 bitabiriye ibirori byo kwizihiza isabukuru y'ubwigenge bwa Madagascar ni isabukuru rero yizijwe ku nshuro ya 59 ibyo birori bikaba byarabereye kuri stade ya Mahamasina iherereye i Antananarivo mu rwa mukuru wa Madagascar Perezida Kagame na Madame Jeannette Kagame bari abashyitsi bakuru muri ibyo birori byarimo na Perezida w'icyo gihugu André Rajoelina ndetse na Madame Miyali Rajoelina Perezida Kagame na Madame Jeannette Kagame bagiranye ibiganiro n'umukuru w'igihugu cya Madagascar André Rajoelina ibiganiro bibera mu ngoro y'umukuru w'igihugu yitwa Yavoraha naho abayobozi b'ibihugu byombi bakaba barajyanye ikiganiro n'abanyamakuru kuri uwo mugoroba kandi wo ku wa gatatu Perezida Kagame yavuze ko yashimishijwe no kugera bwa mbere mu gihugu cyiza cyane cya Madagascar gerere rwagati mu mazi kikaba n'ikirwa kinini cyo ku mugabane wa Afurika Perezida Paul Kagame kandi yavuze ko byabaye akarusho kuhagera muri iki gihe icyo gihugu kiri mu birori byo kwizihiza isabukuru y'imyaka isaga 59 kimaze kibonye ubwigenge igihugu cya Madagascar cyabonye ubwigenge tariki 26 kamena umwaka w'1960 kikaba cyari cyarakoronijwe n'u Bufaransa Perezida Kagame yavuze ko kwitabira ubutumire yahawe hari umwanya mwiza wo guhura na mugenzi we André Rajoelina kugira ngo baganire ku byerekeye no kunoza umubano w'ubutwererane hagati y'ibihugu byombi Perezida Paul Perezida Kagame kandi nibyo kaba yaravuze ati duherere ku masezerano impande zombi zishinzwe iterambere zashyizeho umukono mu ntangiriro z'uyu mwaka ati turateganya guteza imbere ubucuruzi n'ishoramari hagati y'ibihugu byombi no ku Rwanda na Madagascar Kagame yasobanuye ko iryo terambere rizagerwaho binyuze mu muryango w'isoko rusange ry'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba ndetse n'iy'Amajyepfo komesa ndetse no muri gahunda y'isoko rusange rya Afurika icyo bita Afurika continent neto free trade mu bindi bihugu byombi byiyemeje bizafatanyamo harimo no guteza imbere ikoranabuhanga ubuhinzi ndetse n'umutekano umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yatangaje ko perezida wa Madagascar ateganya kuzaza mu Rwanda mu minsi mikiri imbere yemigenderanire iri mu rwego rwo kwimakaza umubano w'ibihugu byombi no kunoza umubano mwiza hagati y'abaturage babyo mu ijambo rye Perezida Kagame yashimiye mugenzi we André Rajoelina wamutumiye muri ibyo birori yashimiye kandi n'abaturage ba Madagascar kubera urugwiro bamwakiranye ubwo yayifatanyaga nabo muri ibyo birori iby'amateka umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yabwiye abaturage n'abayobozi ba Madagascar ko umwe ari inkingi ikomeye yo kugera ku iterambere bifuza Paul Kagame Perezida w'u Rwanda yatanze urugero ku Rwanda agaragaza ko gukorera hamwe no kwishakamo ibisubizo by'ibibazo byari bihari byagize uruhare mu guteza imbere imibereho y'abanyarwanda